azanye intwaro se bazigiza nyongo zotse bijumbariya amakuru ava mu basesengura makuru baragira batike baragira bati iyi kipe abakinyi bagiye mu mufuka nta kirimo reka rero igisiti mu gihere ku rugendo rutangira kugeza rurangiye dushingiye cyane cyane ku bibazo biri mu bakinyi cyangwa se duhereye muri APR APRFC niko bimeze bimeze bite rero niko bimeze rwose niko bimeze icyambere ikipe nyine yasesekaye Kigali si byose yego yasesekaye rwose ubwo umunsi no gusubukura imyitozo ari ishironyi umutoza ubwo arabanza gane ariko n'abayobozi babwire na raporo ga y'urugendo ibayibonye no ya report agomba kwitanga nta mutoza udatanga report umukino kurangiye se kavu irangiye atanga report se umukino kurangiye utanga report bitewe n'ibyavuyemo ariko aha nta birenze ariko nibyo agomba gutanga report ariko umwe wagicuti nta ariko none se barahishimiye ariya utsinzwe nta nama wa we yagomba gutanga nta rwitwazo runda gutanga report raporo nyina arayitanga urabyemera ko agomba kwitanga ariko nta birenze ariko report igomba kuza nama wavuga ngo wenda mbwira nayo bagirana nyine ayohereza report chairman akayisoma nibyo ntibyabura ibyo ntibyabura ibyo ni ibisanzwe nk'uko wenda na weekly n'imyitozo ashobora kuba bwa ati duhagaze gutya kipe imeze n'ishusho y'ikipe na Robert Nyora itanze ibyo ntibyabura hanyuma ariko ubwo bari gutegura umukino wa Super Coupe birumvikana na polisi n'ikipe ya polisi umukino uzaba ukomeye urakomeye tuza nawo tuzagenda tugaruka ku polisi n'itegura nayo ntekereza ko ari naho water bus yaragarutse ntekereza ko ari naho noneho babapimye bapima umutoza wa APR bazamupimira avuga ati se ku ruhando mpuzamahanga twabonye wenda ikipe yawe nta kirimo ese no ku ruhando rw'imbere mu gihugu nabwo nisanga inesho polisi ntigukubita urumva uzakora akanako ni agatego nyine ka rugondo ihene kari muri rushimo karushibura sinzi niba wenda uyu mutoza azabyigobotora kuko umukino wa mbere bakinnye byabaye igitego kimwe ku busa cya APR reka tuzawugarukaho dukurikije ariko uyu mutoza nta pressure arayifite nta match ya gishuti ibaho match yose ugomba kuyitsinda cyangwa se ukerekana abakinnyi bose ntabwo uzi ko umutoza wa APR w'ubushize cyatumye batamwishimira ariko Rayon Sports yabanje ikamukora mu matwi inshuro eshatu none se urabyishimira oya super ko turavuga match ziheruka mutangaza uyu mutoza wa APR yagiye ku gitutu iyi match yatumye atagaragaza abakinnyi betangiye igitutu ese cyangwa igitutu cye kiri ku mutoza no ku bakinnyi ariko nyine nabo bataraga mu kibuga nabo bakinnyi bataraga mu kibuga abasanzwe n'abaguze abakinnyi bakiriwe abasanzwe ubu bagomba kukijyaho ku bakinnyi niba bataraga mu kibuga ngo bigaragaze mu ba mbere n'ubu bagifite cyane iyi kipe yose yajya ku kibuga abari baguze ba mbere ubwo bagira igitutu ariko wibyegeka ku mutoza ariko n'umutoza arabashyira mu kibuga urumva we akihagararaho nabo bagomba kugushyiraho igitutu kuko bwati twaguze intwaro oye ubundi igitutu cya mbere kiri kubaguza abakinnyi iyi nicyo cya mbere ariko n'abagomba kukimushyiraho igitutu cya kabiri kikagera ku buyobozi n'abaguze abakinnyi kuko ubuyobozi baba bati twashoye yacu umutoza abaza ku mwanya wa nyuma mu bafite igitutu agomba kukijyaho gihore none ikipe izajya itsindwa avuga ngo nta gitutu turi kumwe ijana ku ijana azajya atsindwa avuga ngo nta gitutu ariko aba mbere uremera ko ari abaguze abakinnyi ubu bajyaho ariko nawe udakinisha abo bakinnyi nawe bagomba gushyiraho igitutu ariko yakubwira ati nge impamvu ntabakinisha nuko nabonye badashobora se gutya wabashyize mu kibuga biranga nabonye mu myitozo ariko iyi mikino yarakigerageza abakinnyi ntabyo kugerageza ntabyo kugerageza azamuye ajangari yo kubisamo cumi n'umwe bari weze kuko mutangaza nababonye abari nababonye mu myitozo basa make babanjemo basa make ubwo ntagishoboye yaracu barimo nabonye make ebyiri n'uwabonye ikipe ibanzamo nababonye mu myitozo ya perezi nsanga badashyitse badashyitse se imyitozo ibiri yereka umukinnyi uzi Faustin reka dufate nk'umunyamakuru uri gutreninga umunyamakuru ubundi uretse ubu ngubu byapfuye nyine byabyifuye icyo gihe asigaye aza kumwikora akarikocoroza kugira ngo kuri reka mfate nk'urugero kuri sara warabanza kwirikodinga kuri sara usaho twigiye kugira ngo bazemere kujya kuri mikoro uvugireho ikiganiro gishira amasaha wabanzaga gukora igisa na wabanza kwirikodinga imyaka n'imyaniko rimwe na rimwe tugasanga ibyo wirikodinze cyangwa se bagasanga ibyo nirikodinze kuko nanjye niho nigiye bidafututse njye uretse ko nahereye mu bintu by'intashyo njye nahise nyirohaho wagiye kujya gutashya abaturage bakagukosora akajya nsoma intashyo ubundi gadigani bati ariko ntabwo bimeze neza nivugurura kugira ngo basengere kwemererwa kujya mu kiganiro gitambuka ku iradiyo byafataga igihe
Okay. Urumva? Ubwo urabikompara n'umupira w'amaguru. Ndabikompara n'umupira. Kavuga uti ntabwo umunyamakuru ushaka kumwumva uburyo yigira coding. Kavuga uti nta kizava. Nta kizava mu. Kamubwira uti si mujyana, sinirwa mujyana no kwimika. Kwigora urya kuri mikoro bireke. Wowe kabari muri iyo category ufata mu mutoza. Hari n'uwo twumvaga kajwi kakajwi yigira tuti wikwirwa wirushya nubwo wabuze ibintu soma ariko ntabwo ubereye abaturage. Radio ijwi ryawe ntabwo ari radiofonika. Ntabwo ari bya radio. No mu kibuga rero no mu mpira maguru. Umutoza ashobora kubona umukinnyi akavuga ati nta nubwo nirwa nkujyana muri match rwose nubwo bakuguze nabonye nakurebye mu ariko Leone Dagesio angire mbifatamo byuko umutoza wa Pierre yabonye ko abakinnyi badashoboye abakinnyi nibashya ntibarashobora nyine ntibarashobora hecho icyo ubwo nate ntibaragera ku rwego akamaro ka pre-season ni iki nuko abakinnyi bose bashyira ku rwego rumwe abo ba Johnson abo ba Odibo hari abakinnyi basanze baramaze gufata rythme bari hejuru. Umutoza rero urimo urategura umukino wa Champions League mu byumweru bibiri ntabwo umubwira ngo ari buze ngo ahita shyiramo aba bacha bose cyarimwe. Wenda niba ari na fit yaba physical cyangwa mental bavuye mu bya transfer niba anakinaga ibihugu bavuyemo twabonye Lamptey imyaka yaramaze adakina. Siko mutangaza yaramaze hafi umwaka wose adakina. Ese mutoza ese 14 umwaka ushize bimeze gutyo wavuga ngo aho rero na blaming uyaburetse na blaming wabaguze. Hagombreminga umutoza. Urumva rero neza. Niba umukinnyi n'umukinnyi umuzi uziko oya. Bwo kurutwaki yavunitse igihe kigana gite. None se ntagiye cyari kavari yageze. None se ubunakinnyi izamu. Yageze bakamutereka mu kibuga. Kwere kibura ari mwizamu. Match of final nago yakinnyi. Ariko yageze agira match agira process yari kavari. None se undi ziko yarinze ava muri Ghana adafite process yakoze. Kuwe juu da kumeleza. Ariko se mtangaza akamaro ka pre-season ni niba uroba niba suwane niba suwane niba suwane oya mtangaza none se niya kumwe ntago yamushyizemo ejo bundi se yamushyizemo ryari yamushyizemo ryari se yagushiriye mukuru yamushyizemo ryari yamushyizemo ku munota 100 gahe wa 65 aha none se minota 20 uzi nawe mbira aragikora ikipe amaze gutsindwa indi irimo kuyataka irimo kuyitena na position ya bare iyo uri umukinnyi ushora kugira icyo uhindura yahindura se gute abakinnyi bose beze urimo kubavanamo ushiramo abaswa abaswa se gute kandi ari babandi yihorere ubwo se nzotanga aragiye mu kibuga cyo kudefana yamujyanye mu kunota 85 abakinnyi batatu udibo yizanye mu ryari yamuzanye mu ryari ko mwaretse tukagira kubisa igisigi bindi twagiye ariko bisigisi byawe ni wo dutwaye ariko bisigisi byawe tuzategereza ubu ngubu ni rega nako ko umutoza kare mu bisigisigi mutangaza aperi ivuye ku rugero ko bari banatubajije tuvuye muri pre-season aperi ivuye muri pre-season itanya amajanga sibyo mpuzamahanga tumaze kubona ko ku kigero cyayo bijyanye n'ibyo twifuza ko yakabaye ikora ku ruhando mpuzamahanga nta kiragira aho reka tubifate muri rusange none se imyiteguro n'ibitangiye nabi ni pre-season mutangaza oya ishusho se bira bizo ni maziki se oya ishusho gabihe ndacyakomeza noneho umutoza aje noneho imbere mu gihugu imbere mu gihugu aho igiye guhura n'ikipe ya mbere yitwa polisi uwo mukino wa mbere yakinnye polisi se buriya ni igipimo mutangaza kimbere mu gihugu ariko kimbere mu gihugu yaraguze reganayo kimbere mu gihugu nayo yaraguze aba tansiyo posti yo ntugire ngo biroroke aha polisi ni bisanzwe oya ni igipimo nyine kimbere mu gihugu ariko harije harije ashobora no kuza none imbere mu gihugu ariko ntabwo cyakubesha ngo ibyo ugiyemo muri match mpuzamahanga yego oya harije ashobora no kuza gakina ahubwo aha ngaha niho wenda nge navuga tuzapimira umutoza muri match ya competition yenyine harije yaza no ibyo yakinnye ibyakinagara usanga nabicuritse bikajya munsi aho zamucuramira aho ngaho niho tutatangira kutuvuga tute se wa mutoza we ko twari dufite na baramazani nibuze bakinaga na polisi bakayizengereza tukaba tubona ibyo uri gukina biri kujya munsi noneho y'ibyambere aho ngaho niho tuzajije umutoza ariko ku ruhando mpuzamahanga nge ntacyo narenganye nk'umutoza kuko nta gishya kiri muri apere ngo uvuge ngo bamuzanye abakinnyi bamuzanye intwaro bazanye intwaro bose bazigizanye ngo zotse ibijumba hariya intwaro bamuzanye ngo zotse ibijumba intwaro bamuzaniye ni nk'izari zihari umwaka ushize nta kitangaza uremera ko intwaro bazanye zitaryana ntabwo wahita uvuga uyu munsi ngo izo bamuzaniye ni nk'abasanzwe nyine nanjye nakubwiye ni kuri polisi nibwo tuzapima
Nuzi na atabashiramo. Kuko nubundi nubushe nuzi Faustino. Na atabashiramo rero. Ubushize abakinyi bakiza ba Pam. Nimwavugaga muti dora bikinyi dora ibikinya Pam. Nje nkivugiraho nayo nicaye nkavuga nti nyamara mwabantu mwakwitonze. Mukavuga muto yarewe ni dasi twiza ni bya Shaibubu ni bikinyi bishangurura bikagenda bya Pam birapangurura. Mukavuga muti ni bikinyi bikomeye. Iyi sezirangiye bimeze bite? Ntabwo twari urayizeye amakuru yawe uzana yewe twari muri Tanzania ariko se ku mutera ubwo mu tangaza nayo yazana bya bintu byereka nabanza bivuga twari muri Tanzania amakuru aturuka Dar es Salaam abari bagiye yo iyo bikurikiranye amakuru ava yo mu bakuru bari bari yo mu nyine ni amakuru ba matara makuru bari amakuru bari bari reka batara makuru ni benshi yego bashobora kuba benshi aravuga ko ngo aba bakinyi ba Peri nubwo rimwe na rimwe turi kubagaya tuvuga tuti nta kirimo ariko ngo bagiye nta kirimo umufuka kimeze gite kandi burya ajya bavuga ngo iki imishara yabo itarasoka uyu munyarwanda avuga ngo iki ngo ikirima ni ikirihe ikiri munda ngo ikirima ni ikirihe munda nta mamba babahaye munda rero ngo aba bakinyi bashobora kuba baragiye nta kirimo bikaba se jana bani mpamvu apere hembwa tariki 25 leo ni dasi nukajubeshya oya reka mberetse ngi mishara sindabigera no do primese uri kuvuga ubundi buri wese yagiye guhaguruka burya nawe uhagurutse hangaha ku kazi ukerekeza nko ku gisenyi uri burare yo baravuga bati rero itike yo kujya ku gisenyi wenda twakatishije kuri matunda hari jayo ra sinzi jayo safiru ngende baragutwara matunda jayo ariko dore ibihumbi 20 ni urugero nibyo niyo mpamba tuguhaye niyo mpamba tuguhaye wajya mwirogi ya kibiri warya ibiryo by'igihumbi donc ari amafaranga ugenerwa yakanuza ngende y'urugendo ameze te bayita bate Fredo Misio ntago bishoboka muri aperi Ndiwo nitawe ya iyo nkuru rago bishoboka. Nyamara gutese gutese bikurikirane bikurikirane. Apera abakinyi babo yagiye guhaguruka. Abakinyi nzanze nkubwire iyo bagiye guhaguruka. Abakinyi ba Apera bagiye mujya muri misiyo byanditse no muri kontra zabo. Sibyo? Mu masezerano yabo yanditsemo, handitsemo ko umukinyi cyangwa se umukozi wese wa Apera Football Club agiye guhaguruka na Fred Misiyo y'amadolari 300. Aya madolari rongo ntayo bajyanye. Niyo makuru wewe ni dasufite. Ayo makuru rwose ya Rwanda. Ayo makuru nako bishoboka muri ape. Niba ari umukinyi w'inshuti yawe. Oya oya nawe ngirayo. Mwakure. Oya neka niba ari zuri byomozi rikagira. None se mutangaza. Nako bishoboka bise muri ape rwose. Niba surutse zare woni dasi zizewe. Nako zizewe rwose ndasa ariko sewe nako bise mu byape nawe. Wahamagaye. Mpamagara ndetse kandi bize chairman. Ubundi tuzi ko nka equipe nationale ni hame. Na ape na equipe nationale. Na ape ni bishoboka. Nange ndakubaza. Nange. Na rero ibemerega shaka kaja na sandolari kakagenda. Chairman yakubwira ko ntako babahaye urumva byashoboka. Oya rero ndasina kubishoboka ibyo bintu. Ntago ape ariko ntago amafaranga ava ndumva bidashoboka pe. Nyamara bikurikira. Oya amafaranga ava muri Miratefu ni das. Tereka niba yarariwe n'abantu. Ntagi amaprime yabo yigeze gutinda. Ibyo byatinda byabaho. Bana bivuza hanga. Ukora amaprime yabo. Urumva prime za tinda. N'umushara watinda. Ariko umuntu ujya kujya mu mission akajya n'amafaranga afise rwose. Mission se y'umunsi umwe. Mission y'umunsi umwe se gute bagiye ryari? Bagiye kuwa kane. Bagarutse ku cyumwe. Hafi ku wa mbere. Ni mission ni. Oya nagushoboka. Barababwiye bati.
aya mafaranga turayabaha mu cyumweru gitaha cyangwa se kizaza. Wese amakuru abonye barayebezeza cyangwa iki? Mutangazaji nawe bazi zindi surusere wo yasi acha kuba uwaya mutangazaji muri babana. Amakuru ava mu basesengura makuru. Baragira bati iki? Baragira bati iyi kipe abakinyi bagiye mu mufuka nta kirimo. Ka motivasiyo kari gake. Azaje ibintu bikurikirana. Ngwe iki? Tangaza. Ubwo ibyo rero birasaba kukohereza ku gisenyi nta niripfumuye. Ninkuru ushobora kujya kuyikora rwose na ntakabaraga. Oya nago ishoboka. Nawe baza suruse zawe. Iyi kipe najyanye nayo. Harubwo najyanye nayo. Wende ufite nawe washwitoroshye ari. Nawe rero reba uyu nyuze uyu. Ariko mutangaza bishobora kubaho wenda. Habayemo nk'uburangare cyangwa se no gukenera. Ntabwo bishoboka muri Minadef nako bari kuri abakinnyi. Urumva? Bavuye mu gihugu, sibyo? Nta misiyo bafite. Leonidas. Ayo mafaranga yabagiye wenda hano ariko ntabwo ndewe shobora kubyumva gutyo. Ukabutemera wahaya amakuru. Nyine Leonidas ya nyine we nawe afite source. Urumva? Wenda ariko ibyo ni byashi. Urumva? Oya, wowe uri muri ntibishoboka. Kandi nta makuru nta muntu wo muri Minadef wenda bakubwira ati koko. Na urumva? Nge na basaba abayobozi. Urumva? Apeli. Sibyo? Ariko imwe na rimwe ariko iyo nkuru cyose nari nanjye abari bari kuri tere abari bari yose nk'abandi abari bari kuri tere nk'abandi kamana nanjye hari umuntu umbwiye ngo uko ni ukuri bahorana n'abakinnyi bari hafi y'abakinnyi bajyanye n'abakinnyi bakurikirana abo bakinnyi babikurikiranye gusa si amabanga y'ikipe atangiye gusohoka hanze bagiye bazanamo abantu Ngicyo nde oya ariko se ndabikubaza oya none se urumva nago APR Football Club ubuzima bwayo ariko kujya mu mabanga urumva eh none se gutangaza nubwa mbere byabibaye nubwa mbere byabaye muri APR abakinnyi ba APR ubwo byabari kunaniza nk'ubuyobozi buriho Minadef yatangiye gukunda amafaranga oya mbere yo kubanza kutira ibi bintu ngo nibyo none se ngo nukuri ubwo se jo wenda niba abanyamakuru bari gomba guhabwa ni batuma iminyara yabo bajya gutangaza gutyo oya nabo se niwe ahabwa misiyo rimwe na rimwe za APR Ese bo babibonye bagarutse nawe nda barayibuze bakaba batakamba bari gutakambira wowe oya nta barantakambira se nduruki nge nduruki oya uza utanga muri abanyamakuru oya basanga bita hano bakuna minjyahura yayo bakaba gutakambira ko bazi bari utinyuka pe ngo ne uje utinyuka hano oya aya none se kwa wecyo atabivuga baba banakambira nge nduruki mutangaza ntiwemera ko wenda Jorgine ashobora kuba ari muri zira gahunda zingendo cyane ko ni we wabipangaga umwanya wo kumva bikaba byaba ngombwa ko habayemo uburangare bikagaruka no kuri cyagenye twavugaga cyabayobozi bake wenda ariko wewe ambwira ngo Jorgine wese na Fredo Misi akeneye kubita y'icyumvirizo ushaka uhiga hige kore wo nida surumva afite suruse ye kandi cyangwa wenda wenda Simba yarabahaye baragira kuko ubundi Simba se niwe yari buyitanga Simba yabakuriye amatike ndege no kwatwa nabyo bagomba kubiba nabyo bashobora kubinegose ariko nta mukinyi wa APR va mu gihugu ntako ntako wakora ntako rero nta kuntu wakora ibyo biro nibishoboka APR Football Club nta muntu undi muntu akambwira ngo baya bahere ishorongi aha kareka nta kintu ngo baya bahe mbere yo guhaguruka ishorongi uko nukuri pe nyamara uyu muntu ngo arahibereye uko kuri kandi n'uwo muri pe uko kuri ntago ariko yajyanye nabo ajyanye nabo ajyajyana nabo wose ajya muri aho bagiye gutangira amafaranga bayo yajyanye nabo niba atarajyanye nabo ubwo rero nabo urabihakanye ko yanjye nago mbihakanye ariko nanone umuntu ushaka kubwira ngo arahari ariko nanone ibyo mu mugira abafana bakuvanga turimo turagenda tureba impande zose oya jeje nzicyo mu mategeko mu kontra y'abakinnyi ba APR Football Club n'abakozi bayo iyo bahagurutse mu gihugu bagomba kugira Fredo Misio Fredo Misio ni ikintu ujyanye ntabwo ari ikintu uzagaruka i Kigali ngo bakigure ugize ikibazo se mu nzira nyamara ukeneye ikintu mu nyamara mu byo mwita operasiyo ni nacyo gituma ukora akazi neza amakuru gutekereza avayo aravuga ko rwose ngo abakinnyi bagiye imbokoboko bakaza imbokoboko none se abanyamakuru bayerekejemo bagiye imbokoboko oya bantu none se arugo bajyanwe na pe watubwiye ko nabo none se wewe ibyo zero ndasino no byavuye wange ndo mu basesengura makuru rwa basesengura makuru ni benshi Chamari kandi beko yansubije. Abasesengura makuru bawe barakubwira ko shabwa bari ubwa mbere bwa ikajya Tanzania na gafaranga. Imbokoboko bakagaruka imbokoboko. Sha na nagona anabisetse cyane rwose. Ariko se wewe mfacha. Arabisetse. Na makaza abaye ko ahantu hamwe na mwavuga ati nge narabahembye. Unda tese kuri ati nange nabikuruye ntago abagenje. Ndabona amakuru y'ubuyobozi atabihakana. Anje nange nakubajije ariko nyine ibyo uvuga ntabwo
umuyobozi w'imubaje ahubwo none se kubga PR cyangwa se kubga institution ye habwa kubga ngo nabo twayatanze ibyo nibyo ariko nyine version y'ubuyobozi nayo urayumva mutangazaje n'ubu buyobozi bukubwira buti ntabwo ari byo ibyo wabyumva ariko iyo toroshi yacu niyabura ako gatoroshi karimo kandi mutangazaje ntanduru ivugira ubusa yabyo ntanduru igivugira ubusa siko bimeze cyashoboka ko abakinnyi bagiye cyangwa bagiye bahabamo hari ikintu kimwe Faustinyo hari giye turi kuvuga ngo wenda umusaruro wa Peri nti turi kubona neza mu buryo bwishimiwe ariko burya kugira ngo ikipe igere ku musaruro hasabwa byinshi cyane cyane nk'ikipe ivuga iti twebwe ntacyo tuba tuzi nta kigomba gusiga inyuma nta kigomba gusiga detaye zose abakinnyi bagomba kuba bari muri condition nziza ku buryo n'umutoza n'abakinnyi uzaba baza umusaruro babwira ati hari icyo mwatuburanye muri iyi campaign turimo hari icyo mwabuze mbona campaign ya Ronitas ishobora gusanga ibura nka ya discours ya chairman urabyuka chairman wa afande Mubaraka Muganga agiye gukebura abakinnyi yarabwira ati niko mwabakinnyi mwe mwabakinnyi mwe hari icyo tuba tutabahaye icyo gihe yari ari muri ya kiriya gikorwa nago gikiri ngo gikeneye imisiyo byose byihorere ngaho ngo nane jana n'ubutumire ariko muri ubwo butumire twebwe turareba abakozi abakozi bahita bayabaririra oya ariko reka mbwire abakozi barayabaririra none se ubungubu BBC dutumiye ariko mutangaza asobanura neza verisiyo y'ubuyobozi none dasa byumve BBC dutumiye ubuyobozi buravuga iki kandi ubwo se genda bona bisobanura ubwo se urumva misiyo ya mode urumva bagiyemo Minister of Defense. Urumva twaratumiwe tugenda zero dépense. Ntabwo mode agomba gushiramo amafaranga kuba ari abantu batumiwe. Nta dépense agomba kuba dépense. Simba se nayo yabahaye. Bagombaga niba bimeze gutyo. Umukinnyi ugiye mu karimo. Reka nabyo tubifate hanze y'igihugu bimva ko. Ariko niba bimeze gutyo. APR ijya kwemera ubutumire. Yagombaga kunegosia Simba igashyiramo n'amamisiyo y'abakinnyi. Ubundi abandi niko banabigenza. Ndetse rero ni dasi match ibereye i Kigali ya match amikare basaba misiyo. Macha mikari sango basaba prime. Oya macha mikari sango ikigari basaba prime. Oya misiyo regana akazi bagiye mu hanze. Oya nanone tubanze tugere ku. Oya macha ikigari bivuga yabereye ikigari. Macha yabereye hanze baba bagiye mu kazi. Mutangaza reka dufata urugero rworoshye Leone. Mu kazi kwa hanze. Uyu munsi igihugu nka Cote d'Ivoire gitumiye amavubi. Bakavuga bati ni muze dukinire wenda mu Bufaransa. Abakinnyi bava hanze. Uretse gato. Abakinnyi b'amavubi bakajya gukina iyo match. Nushaka gufata ni cyane wenda. Cote d'Ivoire gatumira amavubi ngo bajye gukina muri Cote d'Ivoire. Aba bakinnyi bo hanze. Misiyo babona mutangaza. Babona. Fredo misiyo nyine nakazi wagiyemo. Ndetse kandi aka karakazi. Kari match amenye gishuti. Oya na none se niye tarakazi se byakazi kahese na akazi ko kujya gukinira igicuti se wabuze se ko ari mutoza n'umuntu yabigize match amikara akabigira ubusabaye oya na misiyo wowe uri gufata prime na misiyo ukabigereranya cyane prime mbyemeye match amikare ushobora kudatanga prime kuri match amikare runaka mwana byumvikanye ariko match wagiye gukinira hanze tuvuge ko wenda ubuyobozi banegosiye nabi match wagiye gukina hanze ukavana abakozi bawe aho hantu nyine basanzwe bari ukabajyana mu kindi gihugu misiyo burya already iba yiyandika automatiquement wenda igiciro cyayo kikaba gishobora kuba kitumvikana mukakinegosia ariko ndeho nida ku ruhande rumwe ndumva iyi verisiyo y'ubuyobozi bwa pera ahubwo wenda cyagombaga gukora kunegosia kwa kwarageze nabi Simba yo ukabakinnyi urumva niba rero nida byamugezeho cyangwa afite yabikuye acha kwa abakinnyi b'ikijimi njigimira yuko ngo twagiye gute n'abakinnyi okay nabyo none reka nkemere komisiyo y'ubuzima ese mwamanje kubaganiriza barabwiye ati mwabakinnyi mwebwe rero tugiye muri Tanzania mu gihugu cyo hanze gukina umukino wa gicuti tugiye iki gihe kinini tuzava iki gihe kinini atazagira ukomoza ku kijyanye na misiyo ukomoza ku kijyanye na misiyo ese ndabona wenda bagiye batanahembwe wenda kuko mwabantu mwe haraba urumva iyo umuntu yamaze kujya hanze Faustinyo nawe ufite urugo cyangwa na mama wawe akumva ko wagiye hanze oya uri mu kazi ufite akazi ufite kontara y'akazi umva ukuntu byitwa ni ubutumwa bw'akazi yego APR yari yagiye mu butumwa bwa abakinnyi ba APR bari bagiye mu butumwa bw'akazi batumwemo ni na APR yanegosiye na Simba umukino wa gicuti ibyo kuvuga ngo ni umukino wa gicuti n'iki abakinnyi ba APR byo ntibibareba bo bari bagiye mu butumwa bw'iki bw'akazi abona basigaye ntacyo bahombye
urumva shano ahubwo bari kuvuga ahubwo baragira batawa kandi ubwo rero ni da niba byakugezeho se bisobanuye ko abakenyi ako kanu k'inkingimira karimo katabamo kandi uko rero ni da sabivuga ikipe yagakuye gukuraho izo nzitiza ko kanu kose ku rwitwazo ku bakenyi kwabwira uti hari cyo tutabahaye Chevino nyamo wende ubwo icyabaye ni negotiation zitari nziza ariko ubuyobozi nabwo urabwumva bukubwira buti niba ari match cyabarwa nka match ngende kubijyana no mu nkubu ngubu tuvuge ko tuvuge n'amavubi yagenda ibyo tuvuge ko BBC itumiye ariko nanone abakinnyi n'ibimyegereza abere bahemba neza ushosanga rero ndatafite nibindi BBC iragutumye itumiye isibo itumye abanyamakuru bajya mu mahugurwa wenda mu Bwongereza wowe ntubizi baravuga ati Faustino ugiye kujya mu Bwongereza nuzi deal ya BBC nisibo turakohereje mu Bwongereza wava hangaha isibo nta kintu guhaye cyama isiyo nubwo ugiye mu mahugurwa ya BBC kuko ntuzi ariko byaterwa n'iki oya byaterwa n'umuse isibo isibikubwiye iti ngiti cy'indege uzanagera ari usange iyo hotel mbese cyane rwose uzi ukandagiye inyanya z'abantu agaragara ubwayo icyo bagukoreye nibibaho bitabahose ntabwo bibaho biterwa nuko waganiye n'umukoresha wawe umukoresha wawe arakubwiye ati na masomo bicye hoteli bibatse gato bicye hoteli nkuko byanacobuka kwa Pere yabibwiye abakinyi bayo ikababwira iti Simba akabigera kwa Aaron yasigutse amakuru yagiye kongera umva amakuru yangezeho aravuga ko abakinyi bafite agahinda kenshi cyane aho Aaron yasigutse si babandi nakubwiye ngo bagiye binjiza mu ikipe batangiye kugenda bayisogota ibyo nibinde bagiye amakuru nabonye sinjya kuvuga ngo naba ngaba nyayabonye ariko nanone rero ni da niba ubuyobozi bukubwira buti abakinyi bari babize ntabyo bari bazi wahaguruka ujya kuri misiyo batakubwiye uko gahunda ziteye ntabwo batakira Aaron Dasi bugo babizi iki ntabwo umva rwose kumva Aaron Dasi yagiye kubikura wewe batamutaje ubwo bazi gakunda kuvuga kuri apere w'ishobora kuyitinyuka amakuru ntiwayabura none se amakuru yakuraye muri apere kaba ayice none se abazanaga amakuru y'ikipe y'igihugu ko itariye muri Cameroon bayavanaga hehe Ntarisa wabaga bari kumwe nayo ni babaga bari kumwe nayo nabanza rw'ibiryo wumvise muri cha birimbe se eh ayo makuru yava mu Nese byaturutse kuri aho ndwirimbe oya nge nakubwiye ko amakuru atabura amakuru ntiyabura uko ari yabonekaga niko nandi yaboneka ariko naje kuba cyacitse giye uko byo yakuba cyatabonye amafaranga niyo biwagiye rero oya kipemenyereye ibyo bintu nibiba wowe mutangaza ubwo bavugaga bari bamaze kubahemba ukwezi niko ari gushize reka da gashara cyano agashara nako amakuru mfite nuko bitaranuka n'umushara bagiye bose kandi bayambwiye bitariki bakunyanesha uyu munsi aperi ntirahemba agashara kari katarinaga kuri kundi keretse niba kugeza uyu munsi cyangwa se kinazeho uyu munsi ariko amarira yabo ashingiye kuri iyo misiyo nuko guti nuko agashara kukuba katari kakabagezeho reka bakiba apere burya bategereza misiyo cyane kagashara kajya kuri credit reka ngo benshi bajya bagira na bari bagapurime na gashara na nuzana ni yose fred misiyo gashara benshi mu mushahara uba waribaze eh bafite ama credit yayo uba waribaze eh ariko bari bavuye mu misiyo cy'umweru gice iyi yese misiyo yi yese n'umwe byaba byabaye ikibazo gikomeye none da niba ikipe kugira akababaro karahekezanya niba bakubwira ngo turatumiwe buretse sindasoza oya na eh umva gahinda karashibuka kandi kabyara umugondoro amakuru mfite bajya kurira icyo kinyarwanda gashibutse umugondoro ngo agahinda ngo karashibuka ngo agahinda ngo acitse umugondoro oya uvuye kujya imishahara nabyo tutaremeranya uzanye ibindi kandi gashibutse umugondoro urumva andi makuru ahari akavuga ko no muri urabona ko iyo abundi aperi ya kera iyo batsindiraga nk'ibihembo bahitaga bashyira ku niyo yabivuge neza direct babigabana apeli yitwaye shampiyona miliyoni 45 baboneyeho na prime zindi barayagabana mu gijyanira amafaranga rwose urabizi ko afana n'igihe geze kuba atari navuye kuri stade najye mbafana ariko ujye umenya ko ejo bundi batsindiye ibihumbi 20
ibintu 20 muri Sekafa ntibamenye ntibamenye iyo byagiye nureze miliyoni 20 nako bazibaretse ngo bazigabane kare nureze mina David cyane amafaranga cyangwa Apple yatwaye muri ku ikofi yayo kwa kubavuyeho batakibata amafaranga njya amafaranga sinza aho nyonyombera sinzi yakoreshwa none se bari babemereye kuyagabana oya ni Apple bisanzwe bizwi n'icyo tegeko ryabyo nako wenda wasa amafaranga y'ibihembo babonye barayagabana wenda wasa n'icyo tegeko oya nako bizwi bya ibyo tegeko ubuyobozi bushiraho ntabwo oya ni bisanzwe bati ba Apple niba batekereza ndo dasi bisanzwe basanga yagabana birazwe banayongeraga no prime yabyo bagabana igikombe cyangwa insinzi yego hari n'ikindi ntekereza umwanya babonye Apple kwatakaje bifaranga byinshi mu kugura abakinnyi n'ose baragaruza kuri 20 dollars reka tugende tugaruza n'ose ni inyungu ni inyungu 20 dollars byagarura bikagura ndese byagura ndemwe kibape ariko wiko ko umuntu yataye amafaranga niba ari miliyari agaruje rimwe atati yewe arimo aragenda se biri ko biraza aya agenda gikare n'ose byabaho muri ape Apple kujya abakinnyi babo batangirane mudu neza ya seso sibyo amafaranga nk'iyo dukombe twose batwaye Thomas abenshi muri bo bafite ariko bituma bijyane ku ruhande n'ose abamazemo imyaka niba hembwe imishahara abamazemo imyaka se niba umwana bazamuye n'ace batsinze niba oya na Apple busanzwe isatsi nzobe amafaranga arabayagabanira hari urabona fosi captain we tamu kwita igifu y'abakinnyi baje ngo se ubona none aya andi bagendaga batsindira none yandi bihembo ngo bayome omedi match basubije mina devos Basu Japan. None se uyu nibira ni byombo by'abakinnyi. Amafaranga Apple cyeneze. Apple yakeneye muri kese. Umva Faustin. Aye ngo umukinnyi zitaje. Y'abakinnyi baje. Bashye. Abari basanzweho cyangwa se nabakora. Bagenda bababwira uko bari babaye. Babayeho. Ahubwo batanye bote ni mwe mwaduteje ibaza. Noneho imibereho yahinduka. Buri baba bandi bari basanzwe baba baje bose bakavuga ati yandi uzumva ngo prince yagiye gusaba prime uzumva tubyanyuye gutubeza bundi je bundi zanga corode nera muteze muteze zatega mutego corode twatubonye amafaranga muri sekafa kandi musanga uyagabana oya ni imisiyo bashobora gutega umutego corode kuri ujya kwisaba bati corode twakubonye uri kisamba kwese tutavugana kapiteni utavugana abantu kapiteni udatinyuka abayobozi uri kapiteni nabati hey ugasanga nabyo biteje inyi impagarara ariko uri wundi dasi byurabeshya cerekari ya makuru yabo y'abantu batangiye gucaga guse bya Apple Football Club ntago bishoboka Apple kuba yazana amafaranga 20 dollars ngije kwibika mu kabati kayo ngerega nicyo nzi cyo nuko mfite amakuru yasi ariko ni bishoboka amafaranga aba yatsindiwe niba agabanwa ariya na 25 usanga barasibagana n'ukurikira amakuru ya Apple cerekani niba Rwanda Premier League nayo itarata ayo vita ravuga iki urumva niba njewe nzi ko ibihembo bigabana barabigabanya ibihembo yanagonya vita ronda sinubizanya nje niba mubivisha niba mubifata nk'igisebo yego kuba twavuze ko abakinnyi ba Apple batagiye bafite misiyo kandi koko ntayo bari yaba aramananiza amafaranga yaragundiye bibi abari abandi bantu wenda bari babivuga ibyo ngibyo nge simbizi nge amakuru yange na yasosoyemo icyo nge ndeba na amakuru yange ibyo baba bivuze byo ntimumbimbaze nyine ubwo charonda sabo si abantu baza operation batangi ari byo simbizi nge oya nemwe rikose guhera icyo utane bivuze ngo iki nge sanaje ikipe myamara nababwiye abantu bagiye bazamo ndakubaza muri Tanzania nagiyeyo ntizi bya Tanzania nigeze njyeyo ni Kigali ariko se amakuru nyine amakuru yakugezeho nyine wayasosokoye mu murape nigaramiye Kigali ya okay aba abantu barandirira baravuga bati abakinnyi ba ariko bagurira urukiko cyangwa urinuza none se Leonida Fredo Messi ya Sekafa bari bayiryamanye Mache batsinze muri Sekafa na maprime bagiye baba. Bare yabahaga. Ayo barayabahaga. Ubwo ayigikombe niyo amine ayo mwanya wa kabiri ntabwo bigeze bayaba. Ariko se ni hame ngo bayabone. Ka very soon you will get your salary. Babaye nkanje. Babaye nkanje hahandi. Leonidas. Mr. Leonidas. Nabara bati Mr. Niyo mugabo Claude. Very soon you will get your salary. Unago nuzabonye kansare Mr. Ramazani ni yibizi cyangwa cyangwa rewe ni dasu ubuyobozi bushya kabagara indu bya kera cyo kuvuga ngo ikipe ibihembe tsindiye irabigabana oya nako ije ko se na mira devo ko mira devo ni sike imeze nka ijira cyane urumva ubuyobozi bushya usanga wenda bari mukubunaniza nabwo kuko mina devo ikaba yarabasabye ari sanzwe ho mu buzima bwiza ikipe ari mazi ibihembe byose bigabana nuko rewe ni dasu nemera ibyo yewe bari kubanza kabaza ubuyobozi urumva ubuyobozi bushya babunaniza barabuhaye miliyari na miliyari zo kugura barabuhaye se mu mafaranga ugakurya bashyize kuri konti ya Apple nkuko yabisanzwe babahaye miliyari na miliyari zo kugura abakinnyi ahubwo wenda ubuyobozi bushya ku managing ntabwo ndabona idasa amafaranga sigabanyirwa muri mina devu ahubwo mina devu yatangiye kuzana ubusambo muri ikipe igiye gusubira hasi ujya none se kubera iki oya ni managing ekipe ko ari isanzwe ubaho ubuzima niba amafaranga 20 atangiye kwirwanira gore imvugo none se sisi yayijera
Kosora imvu kwije yasangushira amafaranga kuri konti. Na kuntu abantu wabaha miliyari na miliyari zo kugura abakinyi. None umukinyi ngo tujye twumva ngo yaguzwe ibihumbi ijana bitarabayeho ahubwo Minadefu iri gutetesha ubu buyobozi buri wa ubwo gutetesha sikana bakinyi batangiye gushyirwa muri mudu babagamo bukaba buri kunanirwa kumanajinga ahubwo amafaranga wenda buri guhabwa amafaranga sikana batakiba kuri konti bashyira ku mukinyi gutitike nicyo navuga bashyira ku mukinyi gutitike Minadefu niyo yishyurira umukinyi ibi byose amafaranga ari kugura amatike ari kuri iki kintu kiri hose ava kuri stade gusa ayo zari kuri iki Aya ni watubwiye ngo koko re ibimiliyari ni ibyo bimiliyari ntago bemerewe kubisinya bariho none se biri ni broker biri ni ibiyungukira se none se kari bikora business uzibikora business iyi ya pera ari ntago ari ya pera gusa nta pera se nimwe ni football mutangaza kwenda amafaranga bashaka kuba barabonye bayashyiramo akanyerezwa cyangwa se agakoreshwa no mu buryo butari bwo bakavuga batireka dukore management cyane ubuyobozi buhari bwo abunaniza niyo bakinyi bari bamenyera ubuzima bwo n'ubu ukabutangiye kubintu utabugenda ukabasobanurira ibintu basobanurira ubuzima zo mu bakinyi bwabagejeje kuki ari njye bavuga batari bifaranga dushyiramo bitagire nicyo bitanga Faustino nange ahantu ari kumvikana na mutangazaje nuko APR yaguraga umukinyi wa miliyoni 20.35 n'ijana yaziguraga bizu tese kera n'yabagura none bayigejeje kukuba yagura umukinnyi w'ibihumbi ijana na ahubwo sinumva Minadefu iri gufasha cyane igashyira n'imbaraga none se umukinnyi utishimye bazakina ate usanga avantage zari sango zivo izo misiyo niba zivayo nk'uko bivuga ngo nabyemera neza urumva ariko nabonye bavuga ati iyi match nta kintu cyari kirimo urumva none se ubwo igisubizo niba niba bageze ku itariki ya 10 nk'uko bivuga uyu munsi tutakeze ingahe gatandatu batarahembwa barahembwa 25 ubwo sumva ikipe batayisubije inyuma niba ekipe y'ubundi 20 nk'uko bivuga ikaba itarabigabanye sibyo ariko simbyemera ibyo shatse ngari ya ama operation yanyu yo kujya ngape mutangiye muteje mutwe urumva ari byari nagiye mbabwira ati amabanga yanyu agiye kuzajya bakwesoze reka dusubire inyuma tujye muri iki gikorwa cya Simba Day ubundi ninde wa negosiye Simba niba yine gusiye muri mapinduzi cup kubanza kubimenya mapinduzi cup gusa Simba ntiyaganije umuyobozi n'ubuyobozi bwa pe urabyemera ibyo turabyemera cyamana yarahibere none se narimo nabaciwe ndaheje none se ku bakuru barenze cyamana none se ubwo buyobozi bwa pe bwa negosiye idiru bwumva abakinyi koko bazava mu Rwanda bakajya muri Tanzania bakavayo nibahabwe misiyo ariko bari bazi ko wenda bari bazi ko ministeri za yabaye ikaba yarabakati kuki se batanegosiye Simba nkuko banegosiye amatike Simba ndagwe wenda nkuko banegosiye amatike ngo banegosiye na misiyo ngo ije muri package Simba igutangira misiyo none se oya nawe ndawe ubibare hano buri munsi bageze gutumira Vipers nejo mundi hari ikipe muri Uganda yashakaga kuzana Kigali kuko yo negosiyaga muzaducumbikira iyo nicyo negosiyaga muzaturisha urumva no gushaka cyakora imyitozo urumva na amatike y'indege kuba ngo tuzaza gute ndetse naho kurara ariko misiyo si ko biba imyitozo misiyo ni yawe icyo se ubwo byarasarangira usaba na prime wasanga na prime twatsinze match mu prime maduheraga prime gwaje nyama bya bintu cyose kacyo Sport ngo yavuze ngishoro ngo tuze turi yose cyangwa tuba tugaburira urumva ariko se foto ubwo ko ni ubwo bavuga ngo match ngo yagiye tuti ngo nta kintu kiri ku buryo APR yabura ni dollar 100 ryo guha buri mu kintu dollar kandi taryo yanditsemo muri konaro cyasaze bantu nyine oya nyine urambwiye ngo gicuti nta kintu kiba kirimo ntacyo bemera nibuze ikaba exception ni yabereye Kigali zo hanze zase narimbizi ko zikorwa zo hanze byanze kunze misiyo nti akabaye buraho rwose zo hanze rwose sinshaka kubijyamo cyane sinzi ko zikorwa mutangazaje rera makuru azajya nsaye rega nzajya nyabona hajya ngo mwafashe yakugeze wicececeke rwose amakuru umva kuguye nubwo ngo bahinsemo kugura abanyamakuru ngo bazajye babikurikirana cyangwa niba nayo guha umuntu nibyo sura bijya muri kwa jewe hari umunyamakuru ujye uvuga wowe ujyawe nawe sibyo rwose urawo wamenye warumaze iminsi abana akanyama yayo nge ibyo mvuga ibyo ngibyo nyine we ya nubwira ko atari gusha usanga byanavuye kuri abo ngabo ndakubaza kuko umuntu yaragiye ajya mu cyumba cya bakanyama yayo ugasanga yubatera ibikoresho bya pe abanyamakuru bihore oya nyine none umunyamakuru ujya kubana akanyama yayo yubatera ibikoresho bya pe yawe akazi muri pe oya nyine none tatso usanga ari bo babivanyeho ari makuru y'amabanga y'ikipe ari kuvaho oya none se amabanga y'ikipe cyangwa gusoka oya none se niba oya fure poste nashaka gusobanura niba umunyamakuru ajyana ikipe sibyo hawe akagiye mu cyumba cyangwa ngana n'abandi ugasanga ari rw'inyuma ya kanyama yamufashe ibikoresho ni akazi bamuhaye kanyama ya yagutabaje ngo bari gukora ko basize two pack cyangwa runaka ngo bayo neruze ariko twihangira imirimo none se kwihangira imirimo none no gushaka kwerekana ko ushaka kwinjira makuru y'ikipe ibyo se byabayeho cyangwa wowe bazara muri dasi singuyu yaba yavugisha ukuri icyo na wabivugishije icyo navugaga cyatwihangira akaba ari byo byatuma amabanga y'ikipe amakuru arimo aravamo oya icyo navuga cyatwihangira n'umurimo
ariko ngiye cyo navugaga navugaga nti APR nubwo wenda yavuga ati twaguze n'abanyamakuru bazaje baturinda oh ariko ni bazayasohora ariko amakuru ni wabura aho yashaki nako bwa abanyamakuru bazayasohora ariko wabiretse oya ariko ni none tanye ne mwangiyango ni gute abayobozi ba APR ni ko ibyo byayo neza niba jo jine wari niba jo jine wari cyo boye delegation nawe team manager sibyo ukabona umunyamakuru aratera ibikapa abishira mu ginuza urumva tegetinga iki arumva gutegetinga iki ibyo nako kureri kiza wetera umunyamakuru aje gutera ibinyamakuru ibigunuza yateruye kamera zese niba sare support yabaho support sa numukozi wayo ntabenda gafite abandi bafasha ariko numuntu ashobora kubona umuntu sizo nimwe nimwe na makuru akaba tanje kujya kugasozi oya ariko nawe uri gusabanya none sarwa ari umunyamakuru wabaye kiti manager wabiretse wabiretse byubyuburire wowe nagura ngo umuntu yirukaga mu cyumba cy'akanyama yaya oya none sen we nta cyumba bamuhaye ntara kimwe ariko yirukaga nyina ari cyo gucaka ibyo bikapu no gushaka amakuru reka makuru aperegeze kugasozi ejo bino ndazumva avuga nibindi ariko rero ndeka nsesengure mutangazaji none se kweri iki nawe yambwiraga atari amabanga ya APR mu gusohoka gusa ntabwo nayakuye muri abo banyamakuru none subiza ute kandi watangiye uvuga ngo ari abanyamakuru ba operation kweri iki oya oya mutangazaji byo si ibyo simbye ikibazo ni wakigereka kuri none ikipe yasangiye kumeneka amabanga niba rero niba Fred Misitarata abantu dushaka none se usanga nabo bayaryaga sho usanga bayaryaga niba Fred Misitarata sho usanga bayaryaga uwo munyamakuru akora muri APR oya none se bayaga sho bayaga ni ikipe kamaze sobanu tugende iki ingingo kwindi yewe icyo nemeza cyo navuze na nubu nkihagazeho nuko twese twemeranya ko kandi sinzakirika kukivuga kuko cyarabaye reka waciye marengo uvuga ngo uvuga ni bya operation rimba uvuga ati ngiye byaje bisoka ne mvuga ko APR hari abantu yifashishije bayigurira n'abanyamakuru kandi barahari na nubu sinzatezuka kubivuga ariko navuze nti kuyigurira abanyamakuru ntibikuraho ko batari irimo bayiburamo amakuru naho ayo makuru yabatatanzwe nabo yaguze nabari wabakuramo amakuru nta nubwo baburayo baganiza si byose kuko abo ngabo deja already niba yarabaguze ubwo biba bivuze ko tuba tutakiga rero ni amakuru kugenda amakuru kugenda kuko nibyo bavuga bati ibanga ni rya babiri iyo habayemo batatu se bane batanu wagize ngo wababuramo ikintu niyo ntarikura muri abo banyamakuru baguzwe nta nubwo bayamabo kuko nyine baraguze ariko ikipe nirwane no gukora ibyayo neza ariko ikipe nirwane no gukira umukuru nyamara oho mubanze murebe oya je mutangaza icyo nemera ngo nawe zica kiri kibazo ku munyamakuru oya niyo yasanzwe igenda se niyo yasanzwe igenda ariko ikipe manager ugwenda ni inshuti ntabwo yararanye nawe ariko yirukaga mu cyumba cyukaje no mugamuri ngo umushuti we nyine ntabyo bitwaye iki ntabyo ubushuti niwo amakuru atangiye kugenda asohoka asohoka ubuse we nta mukiti manager w'inshuti wigeze kuvuga wabo mbawe gute ni wowe wabona kipe njyana nayo kwirirwa na ntabwo mbibonamo none se nonza urashima umunyamakuru wajyanye ikipe ijya guterura ibikapu ujya guterura ibikapu by'amapira n'ibice ajya gutoragura imipira nyuma y'ikibuga hamwe mwebwe nyumujye mureba umuntu wese afite ukuntu akwinjirira akajya yiyobekanya akigira umwere akakwereka kandi afite ibindi agamije nonese aya makuru atangiye gusohoka gute ariko ntabwo ariho nayakuye ibyo byose ndabizi njyewe ndabizi ntabwo ariho nayabizi se ko utangiye kuvuga ngo operasiyo zizaza si wabanje hano utangiye ama operasiyo oya navuze ni oya nawe uyu uravuga ibyo umunwa w'iki wavugishije ukuri wavugishije ukuri hari ababyita gutyo noneho ababyita gutyo ntiwazi nange icyo nazanye gisa n'ibyo nuko njye ntakita gutyo njye ni ukwinyurizamo itoroshi ninyurizagamo itoroshi nigendera ariko umenya ko nta misiyo yatanzwe kandi nawe biragaragaye kuko iyo misiyo itabayeho abakinnyi ba APR rero ntabwo bishimye ejo rero polisi nibatikura ntimuzagire ngo ntabwo abakinnyi ba APR babona rukirituma barahembwa ibyo byo kwanga Fred Omisi w'umunsi umwe ntabwo APR ejo izatsindwa na Samu APR izatsindwa na magana atatu n'agana amafaranga utoragura mu nzu ya byihorere yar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 
na ekipe yagiye hanze urumva bakabwira abakinnyi ati tujya kubagura ibyo kurya buryo oya maze kubaze ushakubugiramo oya na ekipe yagiye hanze sibyo ekipe bakabwira ati reka tujya kubashakira ibyumba hanze turabona indege iza guhatinda abakinnyi uzi ukuntu wabwiye uwo perezida baramubwiye ati sigaho perezida ayo wari kuduha tujye kuryama ujya duhe turyama kuri sima ariko tuyarana n'amafaranga abakinnyi n'amafaranga igihe bayabahaye se bakoze oya noneze ntibayabahaye abakinnyi bakunda amafaranga ikigiye ko umukinnyi aba muri kondisiyo nziza nyine kondisiyo bamenyereye nako kare kondisiyo bamenyereye ubwo se apereka kubwira iki kondisiyo noneze barabaganije bajya kugenda babwiye ko abakinnyi bikwinyigiriza nibakinye umupira ari ikindi kibazo gikomeye cyane uretse ko gishyira ku byo tumaze igihe tuvuga twamaze twavuze ko
chairman rimwe na rimwe ahura n'akazi kenshi yewe ugorwa nyina anga turumva atari bumeze nk'ari mu kwatakwa Georgine ntashobora kujya kugira gute kubwira abakinye ngo ngabagimbere hari hari umuntu hagati aho ngaho uhari kuko yongiye kuba hari kwa ronda se wanabyibaza equipe ntiyajyanye na chairman sibyo hano Tanzania jya kuri azamurebe amafoto sibyo mbere yuko bagiye gukina match na Lyon Sport ninde wabasuye ninde ambassade major hari harimo uwahoze ariyobora nawe muri APR yari umugabo w'ingabo sibyo ikipe yageze nawe kuba mu biganza bye anatega intego sibyo APR giye muri Tanzania ntibavuze ngo noneho buryo APR yibuze uhagarara hano ahisanze uhagarara igisirikare ni uhagarara attaché militaire attaché militaire ni ugiye kuyagarara none ari ambassadeur w'umusirikare sibyo kwabona wanga urumva Jenari Nyamvumba yagezeyo urumva agiye kuyibwira ati hano ubu nibyo uhagarara APR ibintu byose turashaka kandi kwigaragaza akabatera abakanyabugabo warabibonye urumva ekipe kandi yo biza kubaho barabyanditse barabyanditse n'amafoto yasohotse urumva n'ose bajya gutora naho twabonye amafoto urumva ariko ahangaha ikikwereka ko APR Tanyamwe ni kugenda ibimpfubyi turinda ntawe baguye ngo koloneli yatwakiri cyaje bajya mu Misiri bajya bajya muri Tunisia niba atari Misiri urumva akavuga tuhagarariye ingabo hano militaire muri ambasade yatwakiriye dukora ibi n'ibi n'ibi sibyo yes none ahanga ko bitangiye kugaragara APR ni igihe inshuro ebyiri yagiye muri Sekafa ntawe wabonye sibyo yagiye ejo bundi muri match ya Mikari yasimbuye ariko ubwo ibyo biragaruka kuri cya kindi twavuze ni ikikwereka administration ya APR cy'ubuyobozi nyine ni iki kikwereka tutanabisubiramo reka tubiveho rero saa tanu zirageze twamamaze tuze mu kanya ubwo imyitozo ya APR irayikomeza itegura umukino wa polisi tuzagenda tubigarukaho ko abakinnyi bahagaze tuzanasura iyo myitozo ariko ubwo twemeje ko nta misiyo yabayeho ariko ubuyobozi bwavuze ko nta yari igenwe ariko ntago abakinnyi ntago dukigiye ko batagomba ko ntago nawe ntushyigikire ko abakinnyi bazajya bagera nawe ntago ushyigikire ntaryo nawe ntubishyigikire ariko Faustin ubwo se amavubi ka waguruka ngaha bagiye guyakira mata mekani babamisiyo ejo bizatangira muri APR n'amavubi yagiye nawe ntuyaherekeza amavubi kwiga ari n'ibihugu bikina muri condition zigoye ariko ariko ibyo bintu ushobora gusanga n'abanyamakuru mwari musanga ba misiyo barayibuze usezererwe na zamu ngo nta misiyo twabonye ngo cyane uherekeje amavubi ntiyo ntibayagukora nawe waza wari chocolate anga wabuvuge ama operation sho usanga nimo nya makuru babinyemeza yo nawe ukora mu operation no mubaze cyagiye muherekeza nti mwayibonye nyuma misi yeza APR bavuze ko yabanyuma none se wate byakubuje kuri bavuze ko yabanyuma.